Ingabo za Ukraine ziri muri Karakive cyangwa se tuvuge mu burasirazuba bwa Ukraine zimanuye indege ebyiri z'Abarusiya zari zimaze kuza zigabye ibitero hano mu bice bya Donetsk ndetse zirazamuka zigaba n'ibindi bitero muri Karakive ariko amahirwe mabi nyuma yuko zasubiragayo ndetse zimaze kugera neza mu gihugu cyabo cy'Uburusiya ahangaha mu kirere cya Berigolode murahumva aho ni mu Burusiya niho ingabo z'abanya Ukraine babashije gukubita badacishije ku ruhande cyangwa kujenjeka noneho ubundi bakora target neza bahita bamanura izi ndege uko zari zivuye kurasa mu bice bimwe bya Ukraine. Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV ni very frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese aba tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko mwese mwamaze gufata inyakira amajwi zanyu ngo tujyane gatanu kuri gatanu niba mwamaze kuba muri tayari ndetse mukaba mwanahageze uwiteka ba umugisha nanjye ngiye kwihuta mbinjize mu makuru atari hivumbi tuba tubazanira umunsi ku wundi wowe mutara mutubana umunsi ku wundi. Ndagushimira cyane kubera ko utajya uhwema kutwereka ko tuba turi kumwe kuri aya makuru atari hivumbi tubagezaho umunsi ku wundi. Ndanihuse cyane ubuninjiye mu makuru. Ingabo za Ukraine ziri muri Karakive cyangwa se tuvuge mu burasirazuba bwa Ukraine zimanuye indege ebyiri z'Abarusiya zari zimaze kuza zigabye ibitero hano mu bice bya Donetsk ndetse zirazamuka zigaba n'ibindi bitero muri Karakive ariko amahirwe mabi nyuma yuko zasubiragayo ndetse zimaze kugera neza mu gihugu cyabo cy'Uburusiya ahangaha mu kirere cya Berigolode murahumva aho ni mu Burusiya niho ingabo z'abanya Ukraine babashije gukubita badacishije ku ruhande cyangwa kujenjeka noneho ubundi bakora target neza bahita bamanura izi ndege uko zari zivuye kurasa mu bice bimwe bya Ukraine. Kugeza ubu ngubu amakuru ahari nuko izi ndege zabashije kumanurwa kano kanya zikaba zamaze kugera hasi ku butaka abashoferi bari bazirimo abangaba bamaze kwitaba Imana nyuma yuko zari zimaze kuva mu gihugu cya Ukraine zimaze kurasa abazimaze kurasa mu bice bari bazoherejemo nubwo bivugwa yuko mu binyamakuru bitangaza yuko izi ndege zari zivuye mu rutabaro muri Ukraine ntabwo bigeze badutangariza ibihe bice zaba zarashemo cyangwa se aho zishobora kuba zarashe noneho zikabona kuva aho ngaho zisubira mu gihugu cy'Uburusiya ahubwo batangaje ko ari indege zari zivuye kurwana muri Ukraine ariko nta yandi makuru twebwe twaba twigeze tubasha kumenya twashingiraho tuvuga yuko zarashangana gusa nuko ngo za imwe yarivuye muri Donetsk iyindi yarivuye mu majyaruguru ya Kharkiv nkuko mubizi Ukraine yahawe imizinga irasakure ndetse ishobora kuba yakurikirana indege aho yabiri hose iri kuyireba niyo mizinga rero bifashishije bahita bakubita rwose ku itariki ya 24 umwaka wuzura nibwo bakubise zino ndege bakubise imizinga yarenze umupaka wa Ukraine ikayikurikira neza mu ishyamba rya Berigolode niho rero izi ndege zibashije kugwa ari ebyiri ariko imwe yaguye ukwayo n'iyindi ugukwayo imwe gusa niyo abatabazi ngo babashije kugeraho umushoferi ameze nabi cyane ari kuva amaraso mu kanwa ariko bayimanuye yaguye nabi cyane ni mu mashyamba kuva aho yaguye kugera mu mujyi wa Berigolode amakuru avuga ko hari birometeri 180 uvuye mu mujyi wa Berigolode ubwo ni ukuvuga ngo ni kure ni mu mashyamba kuko muri ibyo bice hafi uvuye ku mupaka wa Ukraine ujya kwinjira muri iyi mijyi y'Uburusiya ahenshi cyane hose hano mu gihugu cy'Uburusiya hagiye hari aho ngaho hadatuwe ndetse cyane ugiye no kureba usanga nta bantu bahatuye rero usanga ari mu mashyamba ntabwo ari ahantu wavuga ngo ni ahantu hatari abantu ahubwo ahenshi ntabwo hatuwe niyo mpamvu rero ubutabazi bwagiye kujya kubageraho butinze cyane.
zindege ni ubwoko bwa CU 35 uwavuga ko ari ubwoko bwo hambere yabatabeshye kuko nizo ndege na Ukraine yari ifite nyinshi cyane zabaye hizingizi mu gihe cy'abasoviyete rero ubwo zari zaranakozwe kera ariko zikaba zifashishwaga utayumva gutyo ngo ube wayica amazi ni indege nazo zindwanyi kandi murabyumva n'ubwoko bwa CU 35 ndetse ziri mu bwoko bumwe za CU 25 nk'izingizi twabonye ejo bundi muri Kongo zikunda kuzengereza M23 nizo cyane cyane banafite bafite CU 35 na CU 25 nizo zero zikunda kwifashishwa na hano muri Kongo ni nazo ndege rero zimanuwe na Ukraine muri Belgorode ibingibi ubwo byabaga umuvugizi w'ingabo z'u Burusiya avuyeyo noneho agira ibyo atangaza yageze ati turabizi neza yuko izi ndege zimanuwe ndetse zikaba zirasiwe muri Belgorode twabimenye ndetse tumenya n'amakuru yuko abari bazitwaye babashije kutarama ndetse cyangwa kuba bakira ubutabazi bwabagezeho ariko bisanga umwe yapfuye n'undi wavaga amaraso mu kanwa nabwo ntabwo yabashije gukira nawe yapfuye bakimugeza mu bitaro ati twabimenye neza impanuka ukuntu yagenze yirinze kuvuga yuko ari Ukraine yazimanuye ahubwo avuga yuko ari impanuka ya tekinike yabaye kuri izi ndege ebyiri zombi ngo nyuma yuko zari zivuye mu kazi kaza aho zari zoherejwe ntiyanavuze ati ni muri Ukraine ahubwo yavuze ati nyuma yuko zari zivuye mu kazi kaza zari zoherejwemo nibwo rero zahise zigira ikiba ibibazo bya tekinike zihita zimanuka ziragwa ibingibi nubwo uyu yaramaze kuvuga ibi Mikhail Podolyanke uyu ni umugabo nawe utegose utajurya utajumenya kurya ndime yavuye ajya kuri Twitter ye ahita twitingaho ayandika yandika amagambo aravuga ati ntabwo ari byiza yuko waba ministre w'ingabo cyangwa se uri n'umuvugizi w'ingabo ukavayo uza kubeshya abantu ngo izo ndege uzaje zifite tekinike zari zifite tekinike ngo zageze ikibazo cya tekinike kandi mubizi neza yuko zari zivuye muri Ukraine kwarasa mu burasirazuba bwa Ukraine muri Kharkiv ndetse no muri Donetsk ati murabizi neza kumba mwazitumye muri Ukraine ariko kubera yuko twazira twashushabye kuzirasa ziri gusohoka muri Ukraine none mutangiye kubeshya kuri tekinike yazo ngo ibi ni ibinyoma binyoma rwose bidakwiye kwihanganirwa kuri ministeri y'ingabo z'u Burusiya ndetse niyo yaba n'umuvugizi mwese mujye muvugisha ukuri ntimukajye mubeshya uyu ni Mikhail Podolyanke niwe wakubitiraga mu gafuka agerageza kubanyomoza ndetse abasaba kujya bavugisha ukuri kutazajya babeshya ngo byagenze gutya cyangwa ngo ni ndege yagize ikibazo kiniki ati mujye muvugisha ukuri muvuge yuko ari yenda ari Ukraine yazimanuye nabyo ntacyo bitwaye kuko n'ubundi barabizi ko muri mu ntambara ntabwo bazi ko muri gukina kandi isi yose ibizi irabizi neza yuko byanze bikunze kuba mu ntambara haba hariho ibyo namwe mugomba guhomba ntabwo ari mwe mwakwangiza gusa cyangwa ngo mutekereze yuko ibyanyu bidashobora kuraswa uwo ni Mikhail Podolyanke wavuye ya mujombo abajombo munwa agerageza kubwira ministeri y'ingabo ndetse n'umuvugizi w'ingabo z'u Burusiya ari kumusaba kujya avugisha ukuri kuko izi ndege ebyiri zamanuwe n'ingabo z'abanya Ukraine zari ziri mu bice bya Kharkiv nyuma yo gukoresha mizayiro zahawe n'Ubwongereza zikurikirana indege mpaka aho yabigiye zikabasha kuyitsinda igitego cy'umutwe ari nako byabagendekeye abangaba noneho babakurikiza iyi mizayiro noneho ubundi iragenda irazimanura ndetse Podolyanke ntabwo yacecekeye aho ahubwo yahise avuga ati iri ni itangiriro turaje tujye tuzimanura ati testing yacu ubwo yakoze twamaze kubona yuko niyo yabisohotse mu gihugu dushobora kuyikurikiza bombe noneho ubundi ikayishwanyaguriza aho yabiri ati birwose ni byiza cyane iyi mizinga izadukorera akazi
nuwo ni Mikhail Podolyanke wabivugaga. Kugeza ubu ngubu rero amakuru aturuka mu Burusiya aravuga yuko nuri abatwaye bwa nyuma ama ari kuvirirana amaraso. Amakuru derengaya nibwo akihagera aravuga ko nawe yahise yipfira uyu mushoferi wari utwaye indege ya kabiri. Ayo namwe mu makuru akomeje kugaragara mu binyamakuru bitandukanye, byaba ibyo mu Burusiya ndetse n'ibinyamakuru bindi byo ku isi, byagiye bigaruka ku imanurwa ry'izi ndege ebyiri zamanuriwe muri Belgorod. Reka noneho twihute cyane twongere tukujyane mu yandi makuru. Ntugerageze kuva kuri Paparazzi, hagume noneho ubundi nkomeze nkubite ikintu cyitwa makuru jyewe ndi nayo, utagira ngo ni bya bikabyo by'abantu benshi baba ari aho ngaho barimo baracyatsa bagerageza kutubeshya beshya. Reka tugaruke mu kanyu witeka aguhezagire.